intego twari twihaye ntago tuzigezeho navuga ko ni umukino nibyo ntago ari woroshye ariko navuga ko abahungu batanze imbaraga bari afite twatanze ibyo twari dufite niyo resita twabonye navuga yuko kwitwe ntago twishimye ntago twishimye ariko nacyo twakoraho ibintu byose bibaye tuba tugomba kubyakira turi abantu ntacyo twabikoraho duhora twiga ngira ngo nanone ni experience nziza ku bakinnyi bamwe na bamwe batoya nka Balage ba Bosco nubwo batashoboye gukina ba Claude nubwo batashoboye gukina ariko ni experience nziza babonye urwego bifuza gukina uko rumeze n'abandi bakinnyi bacu bari muri championnat ngira ngo wenda babonye ko hari itandukaniro rikomeye cyane hagati ya championnat yacu n'andi mashampionat hari ibyo bigiyemo byinshi cyane ariko muri rusange ngira ngo nanone bakoze akazi gakomeye kuko kuva mu matsinda nta mukino utsinzwe hanyuma ukabona qualification yo kujya mu kimwe cya kane ngira ngo nabyo ni ibintu bakoreye kandi nabyo wabikuramo amasomo yazaguhereza mu gihe kiri imbere ku isaha y'isaa ine za Limbe isaha y'isaa tanu za Kigali kuri stade Limbe urugendo rw'ikipe y'igihugu Rwanda Amavubi muri cani 2022 yakiriwe n'igihugu cya Cameroon u Rwanda urugendo rurangiriye ahanga mu mukino warugoye mu mukino wagaragayemo amakarita abiri y'umutuku mu mukino Amavubi gusimbuza kose kwabaye ukwimvune mu mukino wagaragayemo igitego kimwe rukumbi mu mukino waburaga isaha imwe gusa kugira ngo mu Rwanda bizihize umunsi wo kwizihiza intwari z'u Rwanda mu mukino urangiye mu gahinda n'amarira menshi ku banyarwanda bari hano Stade Limbe ndetse n'abari hirya no hino mu Rwanda niko bimera u Rwanda yari inshuro ya kane rwitabiriye CHAN iri rushanwa ryakinwaga ku nshuro ya gatandatu n'inshuro ya kabiri u Rwanda rwari rugeze mu mikino ya kimwe cya kane kirangiza inshuro ya mbere u Rwanda rubikora hari mu Rwanda mwaka 2016 Amavubi yarabisubiriye mu mwaka 2021 by'umwihariko muri cani ya 2020 Amavubi azahora yibuka muri cani kuko yatanze akazi katoroshye habe namba yaba kuva mu matsinda kuko Amavubi yanganyije imikino ibiri atsinda umukino umwe atsinzwe umukino umwe atashye mu izamu ryayo hinjiyemo ibitego bitatu mu gihe yo yinjije nayo ibitego bitatu bivuze ngo kugera muri kimwe cya kane kirangiza Amavubi nta mwenda w'igitego atahanye yewe nta n'igitego azigamye nibyo koko Amavubi arasezerewe ariko se umutoza Mashami Vincent wari ufite intego yo kugera ku mukino wa nyuma byanarimba ko yari yabitangaje igikombe kikaba cyataha mu Rwanda ibyimvuyo bye nibihe nyuma y'uyu mukino intego zacu ntabwo twashoboye kuzigeraho ntabwo navuga ko twishimye rero turababaye ko twifuza kure gukomeza mu cyiciro gikurikiyeho kandi byashobokaga byose ngira ngo rero niby'umukino icyo navuga muri rusange ni uko tubabaye nyine kuba tudakomeje ndumva nta kindi muntu yavuga nibyo koko rwari urugendo rutoroshye twaje kuva i Douala tuza hano Limbe benshi baje bafite impungenge z'umutekano ariko mu by'ukuri rwabaye urugendo rw'amahire umutekano barawuducungiye nta n'ikibazo cy'umutekano kigeze kibaho ku rundi ruhande Mashami Vincent yaranyuzwe n'uburyo mwabaye nyuma ikipe y'igihugu Rwanda Amavubi nkuko n'ubundi nawe yabigarutseho na mbere mu by'ukuri ntabwo twishimye kandi nabo turabizi ko batishimye bari bamaze kujya muri mudi y'ibyishimo bari bamaze kutwereka ko turi kumwe ntabwo bigeze bacika intege ngira n'abakinnyi iyo message bari bayizi neza kuko amakuru yose bayabonaga ngo twabashimira mu by'ukuri uburyo bakomeje kudutera inkunga uburyo bakomeje kutuba hafi ibitekerezo ngira ngo amavideo amwe mwagiye mubona ukuntu bari bishimye igihe twikarifiye ngira ngo rero twifuza ko dukomeza kubaha ibyishimo ariko kenshi ntabwo ibyo utegura kenshi siko bigenda byose kubyifuza bose rero twabashimira umunyarwanda wese aho ari ku isi turabizi ko bari benshi bakurikiranye uyu mukino biteguye no kuza hano bamwe na bamwe kudushyigikira ngira ngo mu by'ukuri twabashimira kuba baratubaye hafi kandi nanone tubihanganisha ko akazi tudashoboye kugakomeza navuga yuko turabatengushye baturi inyuma kuva ku munsi wa mbere tuza hano
kugeza ubu ngubu twari turi kumwe nabo nicyo kintu nabashimira cyane kuba barabanye natwe muri bino bihe twari turimo hano nuvuga urugendo rwacu narurangiriye nagwa rero twifuza kuviramo ariko tugomba kubyakira mu buzima hari igihe nk'uko nayo mbivuze hari igihe ubona ibyo utifuzaga navuga yuko bakomeze badushyigikire turi hano tuzakomeza dukora uko dushoboye ture niba tuzakomeza kugenda tubashakira ibyishimo ko na rimwe na rimwe tutabibahaye ntabwo tuba tubyishimiye ntabwo tuba ariko twabiteguye ariko mu buzima bibaho nibyo koko umutoza arashimira uburyo abanyarwanda bababaye inyuma kandi koko mwagaragarije ikipe y'u Rwanda amavubi urukundo biciye mu nzira zitandukanye ariko kandi natwe nago twabura gushimira mwese mwabanye natwe kuva ku munsi wa mbere kugera kuri uyu munsi wa nyuma nange ndashimira abanyarwanda mwese abari mu Rwanda bari hanze y'u Rwanda nyunganizi ibitekerezo mwaduhaye ndetse n'urukundo mwatweretse amavubi rero urugendo rurakomeje nta nugarangaha rurangiriye kuko haracyari inzira yo gushaka itike y'igikombe cy'Afrika haracyari inzira yo gushaka itike yo kujya mu gikombe cy'isi 2022 kizakinirwa mu gihugu cya Qatar amavubi yaracyahari amavubi nayacu tuyabe inyuma y'imisi yose